Muraho neza ndabasoje by'umwihariko mu mudema gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi hirya no hino hagiye hatandukanye, waba uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda, Uganda, Tanzania, Uburundi ndetse na Congo. Nk'ibisanzwe ni wa mungu wanyu Pacifique ugenda ubagezaho amakuru abatandukanye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye haba harimo gucicikana hirya no hino ku isi. Uyu munsi twerekeje muri Tanzania, tugiye kurebera hamwe inkuru y'akababaro yababaje abanyatanzania muri rusange n'abanyafurika. Uyu Mbosso ni umuhanzi wakunzwe hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye. Iyi ni inkuru yaje kubabaza abantu bagiye batandukanye, haba mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, hanze y'u Rwanda, by'umwihariko ku banyatanzania bo karagahinda gakomeye cyane kubura umuhanzi ukomeye cyane uw'agaciro hariya muri Tanzania. Uyu Mbosso nyuma y'uko amaze iminsi mu bitaro arwaye arembye cyane bikabije, amakuru arimo gusohoka ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye biravuga ko yarangije gushiramo umwuka. Ese ibi bintu ko bitunga abantu benshi cyane ko abasitari bakomeje kurwara, by'umwihariko mu bahanzi, iyi ndwara yaba yaribasiye abahanzi ni bwoko ki? Ndababwira ko no muri Uganda umuhanzi Jose Chameleone bikomeje kugorana cyane nyuma y'uko amaze iminsi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakaza kumusezerera agataha akagera mu gihugu cye cya Uganda. Ndagira ngo uyu munsi mu masaha y'isaa 7 z'amanywa nibwo yongeye gusubizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bivugwa ko impamvu arwara cyane we ari ikibazo cyo kunywa ibiyobyabwenge byinshi cyane. Ese uyu nguyu we Mbosso byaje kugenda bite kugira ngo abe yashiramo umwuka cyangwa se yarwara ku buryo bukomeye cyane bigera naho gupfa? Abana nanjye muri iki kiganiro umenye byinshi kuri uyu muhanzi, umenye byinshi kuri urupfu rw'uyu muhanzi waje kwitaba Imana. Ese yazize iki? Byatewe n'iki? Ugiye kwimenyera hano byose. Wowe ugeze kuri channel bwa mbere kanda kuri buto ya subscribe, ukore like, share ndetse na comment kugira ngo breaking news uzaze uzibona mu ba mbere. Amakuru mu gucicikana ku mbuga nkoranyambaga atandukanye uzajya uyabona mu ba mbere. Mwaye ikaze. Iyi ni inkuru yaje kubabaza abasitari bagiye batandukanye, by'umwihariko b'abahanzi hariya mu gihugu cya Tanzania. Uwitwa Harmonize n'umugore we cyangwa se n'umukunzi we bari bagiye gusura Mbosso mu bitaro ahagana mu masaa 5 z'amanywa. Ubona ko Mbosso agifite umwuka arimo kuvuga gakeya. Nyukugerayo uyu Harmonize byamubabaje cyane, araturika ararira nkuko umuntu muri iyi taburo. Byanga byakunda Harmonize yabonaga ko uyu Mbosso ataraza kuza cyangwa se byakoranye cyane atari buze gukira. Ibyo ni ibintu byatumye Harmonize abasha kurira. Yatashe nta cyizere, gusa akimara kugera mu mujyi avuye kumusura mu bitaro ahagana mu masaa 11 z'umugoroba nibwo baje gutangaza inkuru ko Mbosso ashizemo umwuka. Abanzi yagiye akorana nabo batandukanye harimo Diamond, Joboy, abanzi hariya Tanzania bose barakoranye. Byabababaje cyane, ubutumwa bukomeye cyane barimo kwihanganisha umuryango wa Mbosso muri rusange. Uyu ni umuhanzi ufite izina ukomeye cyane hano muri Afurika. Sinatinya kuvuga ko muri Tanzania harimo abahanzi 3 ba mbere bakunzwe. Muri Afurika naho arakunzwe, nta gihugu adafitemo abafana, dore ko n'abafana byabarenze bikabababaza. Uyu muhanzi bavugaga ko yari arwaye indwara y'umutima, ariho yabakuza yamuhitanye. Iyi ndwara y'umutima ngo yarayimaranye igihe, dore ko ngo yayigwaye mu mwaka wa 2023 aribwo yaje kumufata agatangira yivuza bikagenda byoroha. Ariko ku iyi nshuro birangiye umutima uhagaze, birangira yitabye Imana. Iyo inkuru ibabaje abanyatanzania muri rusange. Uyu munsi ntibazawibagirwa ku cyamamare cyabo Mbosso. Aragahinda gakomeye, by'umwihariko ku bakunzi bagiye batandukanye. Abahanzi bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye bihanganishije umuryango we muri rusange. Reka ngushimire twabanye muri iki kiganiro
cyangwa se wowe tubanye muri breaking news rigezweho kuri aya masaha, irimo gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, by'umwihariko wowe wakanze kuri buto ya subscribe, ukaba wakoze like, share na comment. Ndagushimiye cyane, mukomeze kugira ibihe byiza, ndabakunda cyane. Njye mwari kumwe nk'ibisanzwe, nitwa Pacifique. Imana ikomeze kubarinda. Ciao ciao.